ni umushinga witwa Iwacu Muzika Festival 2019, akaba ari ibitaramo bitandukanye bizabera mu ntara enye z'igihugu. Ibyo bitaramo bizabera mu majyaruguru i Musanze, mu burengerazuba Rubavu, mu majyepfo Huye, no mu burasirazuba Ingoma. Ibyo bitaramo rero uko biteye ni ibitaramo bitandukanye. Buri gitaramo ntabwo gisa n'ikindi gitaramo. Buri gitaramo gifite nakwita abahanzi bacyo batandukanye n'abo mu kindi. Ni ukuvuga ngo abahanzi bazaririmbira mu majyaruguru ntabwo aribo bazaririmbira mu burasirazuba, ntabwo aribo bazaririmbira mu majyepfo, ntabwo ari nabo bazaririmbira mu burengerazuba. Ibyo bitaramo kandi bizaba biteye ku buryo bwa live. Ntabwo nta gitaramo na kimwe kirimo cya playback, byose bizaba ari umuziki w'umwimerere uko ari ibitaramo bine. Hakazaba n'igitaramo cya nyuma kizabera mu mujyi wa Kigali. Muri ibyo bitaramo rero uko biteye ni ukuvuga ngo abahanzi ndakeka batangiye kubaha flyers zigenda zerekana abahanzi bari muri buri gitaramo. Muri icyo gitaramo ni ukuvuga ngo mu majyaruguru nicyo gitaramo tuzaheraho ku itariki ya 22 z'ukwa gatandatu. Tuzahera kuri Musanze kuri stade Ubworoherane. Ku itariki ya 29 dukurikizaho Rubavu kuri stade Nego. Kuri 13 z'ukwa karindwi aho tuzasimbuka icyumweru tujye mu majyepfo kuri stade y'ikibuga cya Université Butare UR. Hanyuma kuri 20 z'ukwa karindwi dukoreye ku kibuga cya Semakamba Ingoma. Ducishemo igihe kingana hafi n'ukwezi kose dutegura igitaramo cya Kigali kizaba ku itariki ya 17 z'ukwa munani. Ibi bitaramo nanone birimo n'umwihariko. Ni ukuvuga ngo iyi Iwacu Muzika Festival igiye guha abahanzi batandukanye kujya kuri stage bakora ibitaramo. Ni ukuvuga ngo buri gitaramo gifite n'umuhanzi twita legend, abahanzi bakuru batangiye umuziki kera, bamaze nibura imyaka 25 mu muziki kuzamura, kugeza rero ubu bagikora umuziki nk'akazi cyangwa nk'ibikorwa bakunda. Ni ukuvuga ngo mu gitaramo cyose hazaba ari umuhanzi mukuru niko nabita, hakazamo abari mu cyiciro twita new generation, n'abanzi benshi batangiye umuziki bamaze imyaka 10-15. Hakazamo n'umuhanzi utaramara imyaka 2-3 mu muziki muri upcoming artist. Mu gitaramo cy'amajyaruguru hazaba harimo Impala, orchestre Impala, harimo Bruce Melody, mwese mu flyers, harimo J Paul, harimo Jules Sentore, harimo Arioni, harimo Every. Nk'uko mubibona harimo umuhanzi mukuru, abahanzi bakuru Impala, n'abahanzi jeune bafite imyaka 18 gutyo mu muziki, n'abahanzi bakizamuka. Mu gitaramo cya Rubavu turasangamo Makanyaga, Christopher Soshobora, Riderman, Kwica na Malone mu bahanzi bakizamuka, na Makanyaga mu bahanzi bakuru na cya cyiciro kindi nababwiye. Mu majyepfo akaba harimo Cecile Kayirebwa, Urban Boys, Bulldog, Active, Rafiki na Victor Kotana. Mu burasirazuba
harimo Masamba nk'umuhanzi mukuru, hakazamo Safi, Senderi, Amag the Black, Uncle Austin na Marina nk'umuhanzi uri kuzamuka. Ku bindi bisobanuro ku bijyanye na Iwacu Muzika Festival, hari turifuza ko iba ari ngarukamwaka, nicyo cyifuzo gikuru, ariko tuzagenda tubibamenyesha, ariko amahirwe menshi cyane ni ngarukamwaka igitaramo. Turashaka kugira icyo tuzana mu muziki muri bino bitaramo tugiye gukora. Ni ukuvuga ngo ibi bitaramo nk'uko muri kubibona hazaba harimo igice cyishyuza. Ni ukuvuga ngo harimo igice cyishyuza n'igice cy'ubuntu, ariko na kino gice cy'ubuntu uko impamvu twabikoze gutya tubitekereza gutya, ni uko ni umushinga mushya dushaka ko abanyarwanda bamenya. Umushinga w'ibitaramo wari usanzwe uharuwe umuco w'ibitaramo, ariko uyu mushinga kuko ari mushyashya twashyizemo igice kuri uyu mwaka cy'ubuntu, ariko mu myaka yindi iki gice nacyo kizishyura. Ni ukugira ngo dutangire umwaka wa mbere abanyarwanda bamenye Iwacu Muzika n'iki, ni ibitaramo bimeze gute, biteye gute, ariko harimo igice cyishyura n'igice kizatangira kwishyura mu mwaka utaha, kugira ngo ibitaramo byose aho Iwacu Muzika izajya ibera, ibitaramo bizajya biba ari kwishyura, naho ubuntu hazajya haba hari mu mwaka utaha. Ikindi cy'umwihariko ni uko ni igitaramo kigiye guha amahirwe, navuga abahanzi bari bamaze igihe barakoze umuziki ariko batari bakibona performance cyangwa gutaramana n'abakunzi babo ku buryo navuga bwo kubanezeza nabo. Tukabona ko ari igitaramo kizatuma n'abahanzi bamaze igihe mu muziki batari bagikora cyane bizongera kubaha ingufu zo kongera gukora, bumva ko hari festival iba buri mwaka ishobora kuba ku rwego rw'igihugu kandi ihuza abahanzi ku ngeri zitandukanye. Ndumva ari ibyo kugeza ahangaha. Iwacu Muzika Festival hamwe na EAP. Urakoze cyane. Minispoc ubundi ngira ngo murabizi ko ari Minisiteri y'Umuco na Siporo. Ni minisiteri ifite mu nshingano zayo umuco, guteza imbere umuco, guteza imbere abahanzi, kubafasha kugira ngo bagere kure. Nicyo gituma rero muri iyi festival initwa na neza cyane, festival yitwa Iwacu Muzika. Nta kintu cyiza ko kumva ko hari festival nk'iyo ihuza abahanzi b'ingeri zose, abakoze umuziki kuva kera, abandi bagaragaye bazwi bakunzwe, n'abandi bakibyiruka, guhura bakaganira bakajya inama. Ibyo ni ibintu byiza kandi bikabera iwacu mu Rwanda. Usanzwe mwumva ko amafestivali menshi ahubwo banadutumira, ubundi bwira ko ni faze ya mbere y'uko festival y'Iwacu ibereye iwacu nyine, wenda niba utaha tuzageraho tunatumire n'abandi baze babone iyo festival hano. Ahanini ni kugira ngo mbabwire yuko minisiteri iki gikorwa yacyakiriye neza. Twashoboye kuganira n'umuyobozi wa AAP, turi kumwe na minister wa Minispoc, adushyikiriza neza igitekerezo project kwimeze, ntabwo habaye gushidikanya, cyakiriwe neza cyane. Twemera yuko
icyo bazifuza cyose kuri minisiteri tuzagitanga, kandi niko byagenze, twaragitanze. Ubu turi kumwe muri byose, muri uko guteza imbere uwo muco. Ndetse hari n'ikindi minisiteri yemeye, cyane cyane nko mu gusoza i Kigali, Ballet National y'u Rwanda nayo izabihari, kugira ngo iyo component y'umuco koko igaragare. Harimo abahanzi bakomeye mu by'umuco babigendeyemo, nabo barimo, abo mwagiye mwumva nabo bose barimo, ariko hari n'abandi bahanzi bakora ubundi izindi njyana nabo bose barimo. Minisiteri yacu no gufata abo bose ikabafasha, ikabaha platform nziza. Nta kizere ko kubona rero nka AEP yateguye iki gikorwa kugira ngo noneho urwo rubuga ruboneke. Nicyo rero Minispoc yakoze. Arakoze cyane. Ni igikorwa cya AEP Iwacu Muzika Festival izanye, ariko twari turi kumwe n'abantu batandukanye hano. Turi kumwe na Primus, turi kumwe na Minispoc, turi kumwe na ECD, turi kumwe ndetse na Radiant. N'indi show itandukanye n'izizaba. Niyo mpamvu umujyi wa Kigali twanze gupfundura agaseke kugira ngo nitumara kurangiza guca muri izi ntara n'abandi tuzabashyira ahagaragara. Nk'uko muri kubibona dufite abanzi benshi murabizi, ariko hari abariho hari abatariho. Ubwo rero mu mujyi wa Kigali muzongera mubone wenda nuko bizagenda nabo. Murakoze. Murakoze cyane kuri icyo kibazo. Nibyo, umuntu wese ufite umutima mwiza wo kugira ngo ageze ubutumwa bwiza bwo kugira ngo ababyeyi bamenye uburemere bw'igwingira cyangwa se uburyo twakwirinda kugwingira, uwo wese turamwakira. Na nigituma rero Josiane yari afite igitekerezo cyiza cyo kurwanya igwingira mu bana bato. Yaratuganye, ariko natwe twaramuhamagaye turaganira, yaje ku biro turaganira, afite igitekerezo cyiza kigomba gushyigikirwa, ariko hakagomba kuba ubufatanye. Kugira ngo rero ko ubufatanye n'umuntu nuko aba afite umushinga wemewe. Nitwa rero twamusabye ko abanza agaca mu nzira zo kwishaka uburyo bwo kwandikisha umushinga we, namara kubona bimaze kurangira inzira zose, twebwe turi tayari gukorana nawe kandi twamwizeje ubufatanye bwacu nawe. Murakoze.